Uri petit frère wanjye. Ubu ubona natarakize? Narakubwiye ngo i Kigali ntabwo dukora, ngo i Kigali duhinga mu mutwe, urumva? Ubu se reka nkubwire, iyo abantu babwiye ngo nkeneye iyo sukari, nkeneye ayo mavuta, siba yanzanira se? Wowe jya unyubaha, nzakugirira neza, na ririya duka ryo mu mujyi nzariguha, urumva? Ubu se Ariko ngo urara? Nyine ndaramo hariya nyine. Wowe reka wubwire, ujye untwara neza, sibyo? Ujye untwara neza, unyubahe. Ubundi ndashaka, urumva, nimba ikintu cyose wifuza Uzakibona. uzakibona. Ubu mfite icyizere yuko aya mazu yose agiye kuba ayanjye, urumva? Ikintu ndi kwifuza. Genda ahubwo ujye kungura ikigage. Uri kwifuza iki? Imyenda ukazawuzunguza. Turajya mu gitondo cy'imisagara, ndajyana 5000 uvanemo igishoro, urumva, cy'imyenda. Uragura ya myenda y'ibicupuri, yo ya makeya. Iyo misoro uragusora ibiki? Umva, genda ungurire ikigage, uzane n'amandazi abiri mbanzemo. Ubu ngiye, ubu harahiye kabisa. Numbonera bya bihugu byitwa bya shungu biri ku muhanda, ubabwire yuko habakongokanye rwose. Ibintu byashubiwemo. Itangazo, bantu bo mu gipangu cya bosi wanjye, mwese ndabashaka hano. Yewe wowe bana na shungu, bimeze bite? Shungu ari hehe? Muze, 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 dufitanye akanama. Wewe icyo kinyuri cyisi kinyuri, nta nama yanjye mbaye. We Shungu. Muhagarare hano, muhagarare hano. None se We Shungu. Reka mbabaze, reka mbabaze, komeruka iriya nzu haba umuntu umwe, mwambonye hasohokamo abantu batatu. Ibyo bintu se bibaho? Rwasi rwa rundi rwitwa rwa mafi. Ibintu rero nibyo bosi yanga, nibyo bosi yanga. Ni mwebwe ejo bundi mutangira, nimba bosi abahaye inzu, mugatangira kuyirwaniramo, mugatangira kuyizanamo ngo ibintu by'ibyana. Ayayayayaya, ibyo byose Ko wari bigomba wamenye gukemuka. ikibazo inzu zawe ziba zinafite? Njye inzu ntabwo ari izanjye, inzu njye hano njye Urazicunga utanga ripoti kuri bose. Umva, reka nkubwire. Numvishe muri kuvuga ngo hari inama abantu bakodesha ngo hano, numvishe muri kubivugaho, bimeze bite? Abapanga. Inama nyine yabaye, urabona ubyutse, ariko urabyutse. Muceceke, muceceke rero. Mbere na mbere, wagihunguwe, ngwino hano. Wowe wavuye hehe? Wavuye hehe? Kugira hejuru. Waje kureba umujeni? Umva, cecekaho, ngwino hano. None se reka nkubwire, waraye kwandi muri bano bantu baba hano? Ni umushuti wawe. None se reka nkubwire, ibi si byo bibazo bitangira biza, bapanga batangira kwiba abandi bapangaye. Ni gute uzana abantu batemewemo hano? Iyi nzu nyishyura amafaranga yawe. Yewe, uyu muntu agomba kuza kunsura nimba umuntu ashatse kunsura. Izi nzu njye narazibahaye, nta muntu reka mbabwire, bosi uzi condition yatanze? Yaravuze ngo nimba uje kubamo hano, bamo wenyine, ntabwo ugomba gusurwa. Inshuti yawe ibiki? Reka nkubwire ikindi, amazi. Ese mubaze, uretse mubaze umuvandimwe aze kunsura, ese mubaze nyine, mureke mwibarize, mureke mwibarize. Ubu iyi nzu nyikodesha amafaranga yanjye, ibiri ibisabwa byose, nemerewe amazi, nemerewe umuriro, nemerewe gusurwa n'abantu nshaka. Icya kabiri kiyongeyeho, ese nk'aho abantu dukunda kujya kureba ba bana b'inyambo Uzana b'inyamirwa. Indaya mo hano. Ubu se niza ni icyana ngo nibomborere kandi nishyura inzu? Hano indaya bari abantu bajya babita gutera. Umva. Hari akandi kazina numvishe kabo. Mujye mujya kuzisumba. Aha kujya gusumba, nshaka kujya gusumba, ntabwo najya gusumba. Umva, ikibazo cya mbere, bosi njye namuhamagaye kuri telefone, mubwira ibibazo byose ngenda mbonamo hano, kuko ni njye urinda aya mazu. Wowe. Abantu batishyura. Ikindi kibazo noneho kirimo giteye umwanda, urumva, ngwino hano. Iriya WC, bosi ko yacukuye WC zigera muri ebyiri, ni gute usigaye wihagarika hano kuri iriya nzu? Uzi yuko WC ngo zuzuye? Ibibazo bimeze bite? Akanya se? WC zaruzuye. Ejo bundi wese bayicukura. None se ubwo wujyanye Ikintu cya mbere ibiki? Bose kuki ataza n'umuntu ngo azividure, umuntu ajye muri WC isukuye? Ni gute muzatweza mu bintu byuzuye kandi Byuzuye. twishyura amafaranga? Iriya WC, iriya WC Umuntu niwe aba yishyura. wayujuje. Niwe wayujuje, niwe wayujuje. Njye nanywa muri wese nkayuzuza. Wa muhungu mubana mwe. Mwebwe munyahehe none? Umva, Mwebwe munyahehe? Umva. Reba nk'uyu nguyu yishyura. Naje gusa. Mwubona urengamo hariya, mwubona urengamo Ihagarika. hariya. Ntabwo Iki? nagenda kuko ubwo nawe Irukana umuntu wawe, irukana umuntu wawe, ntazagaruke hano. Akavuyo kagomba gucika hano. Aba nibo baza bakatwiba ibintu byabo, ugasanga ikintu cyabuze mu gipangu. None se uriya yavuye? Ikibazo rero Kandi nanjye nibyo nibaza. Mudugudu aramuzi. Reba ya pantaro yanjye ejo Uriya yibaruka, reba iriya pantaro yabakuye. Ya pantaro yanjye wasanga wasanga Nawe Mwaduhamagara iki kwanza? Umuntu afite byinshi byo kujyamo we. Atubwire. Impamvu ya Akazi dufite ibintu byinshi byo gukora. Bosi rero urabizi. Bosi rero urabizi, ari mu kazi kenshi, ari mu kazi ko gucoracora, urumva ntabwo yabashije kugera hano, ari mu gihugu cya Uganda. Noneho urifuza iki? Ari muri Uganda. Wowe umuhagarariye urifuza iki ko dufite ibyo tugiye gukora? Njyewe ikintu nifuza, abantu baneye muri wese bakayuzuza, bagomba kuyivugura byange bikunde. Njyewe nzajya nshyiraho amafaranga yo gukora isuku iriya tuwarete. Icya kabiri. Ntabwo muzambona ngo ngiye kujya Wowe kuyikora. ngo wajemo hano ngo inzu ya bosi uyitorezamo, ngo none igikuta cyaraguye. Ubwo yabaye ishuto kandi se. Ngo uyitorezamo, nimba uri umukaratemani, nimba uri umukungufamani, sinzi nawe. Ikindi ngo urarusakuriza abapangayi. Ngo ni uwo muhanzi. Aho umuhanzi se? Ngo ni uwo muhanzi. Mbese njya ku ndirimbo zanjye njye mba ndi kurepeta kugira Ukaza guterura inzu abantu baryamyemo se, ngo yenda uri umuhanzi? Uri umuhanzi. Mba ngomba kurepeta. Mbese baratubuza n'uburenganzira bwacu. Mba ngomba kurepeta indirimbo zanjye, ejo najya muri studio nkajyayo nzizi mu mutwe neza kugira ngo ngire iki ntibingore. Ujye usohoka ujye hanze. Umfasha. Kuri tere. Umenye ko uturanye n'abantu. Byose narabyishyuye. Ba witonze gato. Wishyuwe no kurepetera mu nzu. Mba ngomba kuba akoze abenshi gatoya, abenshi mba numva bari ku rugi bari kumviriza ukuntu ndimo ndakubita imiziki yanjye, banyumva ukuntu barimo barahwera zobana nafashe. Uzwe nande uretse kudusakuriza? Okay, nzajya ndepeta gakeya kubera ko ni inyungu zanjye, ntabwo ari izanjye, nzajya mbikora bucece ariko nyine. None ikindi kibazo Ikizajya gikenerwa hano cyose. Ikibazo kiri hano. Ibijyanye n'isuku. Ni ibijyanye n'isuku. Isuku. Ibijyanye n'isuku. Uyu muhungu ngo ni shungu, hari n'uwo babana. Yewe murabona ko mwamwambwiye ngo gukora tuwarete mu bwiherero no kuhasukura ni ku wa mbere. Aba ngaba ntabwo ku cyumweru basukura we. Umwuka mubi, umva, n'abashyitsi badusura tukagira ubwoba, ntabwo mukora isuku. Ubwo tumupanga uzamufata ukamugira ivode ucukura ibintu byawe se, kandi ari umupanga? Iyo umuntu yishyura aba yishyuriye. Ariko rero iyo muba mukodesha muri mwebwe, mu gihe ukodesha muri mwebwe ugomba kubyimenyera. Bayita mwebwe ikinonko, izi za bose bazita mwebwe ikinonko. Njye ntabwo ni evode, ntabwo ni ngo ni nkwebye ikinogo ngo nzajye no kwigaragura muri wese. Ugomba no guhakora isuku nyine. Okay, reka tubyemere, reka tubyemere. Tubyanzure. Muri twese twebwe ko dukodesha muri iki gipangu, igipangu cya bosi twaje kugikodeshamo tubikunze, twaje kugikodeshamo tubishaka. Urumva ikintu kiri ubu ngubu tuvugana, abemera ko tuzajya tubaha amafaranga bagakora isuku. Uyu munsi rero ikintu cyanzanye hano ntabwo ari ubwumvikane. Urumva, ikintu cyanzanye hano ni uko bagiye kuba mfasha mwese nkabajyana ku kagari. Buri wese ubamo hano, buri wese ubamo hano. Waba uzi inzu babaye noneho? Kakubwira. Wagira ngo ntabwo isakaye. Urabamfasha. Imvura yose iruhukira mu buriri, iriya ntabwo ari Amafu ku izina ry'Imana. Wowe n'uriya kibazo ndaguha amafaranga. Rwose. Iriya tubamo hariya. Mumfatira ahubwo. Nta Mumfatire. kintu ibamo. Mumfatire. Uranyishyura se? Umupanga. Tugende, tugende. Icyambere ni amafaranga. Amafaranga se ntabwo twe twayaguha? Tugende, tugende, tujye ku kagari, tujye ku kagari. Twagiye. Ushatse kunyiyongoza se? Tujye ku kagari. Twagiye. Watangiye kwigisha. Tujye ku kagari. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Wishyura neza, ariko uko byagenda. Yazık.